Ikaze na none muri aya makuru mu buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nanjye Shemsa Uwimana mfatanyije n'itsinda rigari rigiye kumfasha kugira ngo aya makuru ashobore kubageraho atunganye. Nari mbikomojeho mu ngingo z'ingenzi makuru yacu tuyahereye mu butabera aho Edouard Bamporiki wahoze ari umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Umuco yakatiwe imyaka 5 y'igifungo kubera icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi akoresheje uburiganya. Edouard Bamporiki yakatiwe imyaka 5 nyuma y'uko yari yarakatiwe igihano cy'igifungo cy'imyaka 4 n'urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ariko akaza kujurira mu bujurire. Urukiko rero rukaba rwamukatiye imyaka 5 n'ihazabu ya miliyoni 30 z'amafaranga y'u Rwanda. Mu yandi makuru, kuri uyu wa mbere habaye umuhango wo gusezeraho bwa nyuma Profeseri Kalisa Mbanda wari umaze imyaka 10 yari umuyobozi wa Komisiyo y'Igihugu y'Amatora witabye Imana tariki 13 z'uku kwezi. Ni umuhango rero witabiriwe n'abantu batandukanye mu ngeri zitandukanye, hari harimo imiryango umuryango we, inshuti ndetse n'abo bakoranye. Akaba yashyinguwe mu irimbi rya Rusororo. Dukomereze mu yandi makuru, aho ku gicamunsi cyo kuri uyu wa mbere inyubako iraramo abanyeshuri b'abakobwa biga mu ishuri rikuru ry'imyuga n'ubumenyingiro IPRC Kigali yafashwe n'inkongi y'umuriro irashya irakongoka hangirika bimwe mu bikoresho by'abo banyeshuri. Umuvugizi wa polisi CP John Bosco Kabera yatangarije Radio TV 10 cyateye inkongi. Polisi abaturage bayihamagaraga ko muri IPRC cy'ishuri nyine hari inkongi. Hanyuma polisi iratabara, ishami rishinzwe ubutabazi no kuzimya inkongi z'umuriro riratabara, riragenda ritanga muri dorutwari. Hari hafashwe umuriro wafashe muri dorutwari 3 z'abakobwa cyangwa se mu macumbi y'abakobwa b'abanyeshuri. Inkongi y'umuriro yari yafashe polisi irazimya, ariko hahiye matera 552, indobo zo kuvomesha cyangwa baketi 246, ibitanda 33 byangiritse, ndetse harimo na telefone z'abanyeshuri 3, ndetse n'amafaranga 170,000 nayo bavuga ya iriyemo y'abanyeshuri. Yego. Ku kindi umuntu yibaza, mwaba mwami icyateye inkongi? Yego, ni ibyo bita short circuiting, ni ukuvuga ngo ni inkongi baturutse ku mashanyarazi na za insitarasiyo. Ubundi inkongi y'umuriro abantu bayibonye aba ari no bagomba guhita bahamagara polisi. Rero byatinze kuko na polisi yamenye amakuru yakuye ku bandi baturage atari imbere mu kigo. Ni ubutumwa bukomeye cyane tubwira abantu ko inkongi y'umuriro ibonye nta kuzuyaza, iyo udashoboye kwizimya cyane waba wizimya, ariko uba bivuze abishinzwe bakaza bakareba ko wanayizimije neza. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera yaganiraga na mugenzi wacu Eje Nyiransabimana. Amakuru yacu tuyakomereze mu karere ka Musanze, aho umusore w'imyaka 25 wo mu mudugudu wa Manjari mu kagari ka Murango mu murenge wa Gataraga yishwe na mugenzi we nyuma yo kugurisha intama y'ibihumbi 40 kugira ngo ayamwambure. Nkuru irambuye na Emmanuel Ndahayo. Wamaze kumuha amafaranga uwo muhungu wari wamugambaniye ngo arangije ngo aramubwira ngo tuzamuke ngo mperekeza tuzamuke mu Gatovu. Mu Gatovu rero ni santere ino ruguru. Ngo barazamukanye baraduhamagaye ngo aramwishe. Ni umusore witwa Maniraguha Focus uri mu kigero cy'imyaka 25 wo mu mudugudu wa Manjari akagari ka Murago umurenge wa Gataraga mu karere ka Musanze wagurishije intama ku cyumweru tariki 22 Mutarama, maze mugenzi we witwa Nkurunziza bari birirwanye akamusaba ko yamwerekeza mu mudugudu wa Gatovu mu kagari ka Rwinzovu muri uyu murenge wa Gataraga. Maze bageze hatari abantu yadukira mugenzi we aramuniga mpaka amusize ari intere, ariko nyuma yo gutabarwa utanwa kwa muganga ntiyabashije kurusimbuka kuko inkuru mbi yatashye umuryango we mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere. Umubyeyi wa nyakwigendera arasaba ubutabera bw'umwana we. Ngira rero ngo barajanye gusa ngo barajanye nabagiye kumwica, sinsaba ubuyobozi uwo mwana nawe nuko muzira nkuko yanyiciye umwana. Uretse uyu mubyeyi kandi abaturage batuye muri uyu mudugudu basaba ko nyakwigendera yahabwa ubutabera bukwiye kugira ngo bitange isomo no ku bandi bantu bose bigize ibaze muri uyu mudugudu, dore ko bahamya ko atari ubwa mbere ubugizi bwa nawe bukozwe muri aka gace. Dusaba ubuyobozi kugira ngo babakanire
Urundu babakure arahura no mujyacu nkanje ubukongara amutangiye antangire namara kuntangira rero ubwo ankoresha ibintu bidakwiye kandi ngaranje kungufu abafata kungufu ya myenda nambaye amaze kumfata kungufu imyenda nambaye ayinkuremo nayijana nuko bibyabaye mbese ariko nibirasanzwe none ba midugudu bagize amariste yabo bidasanzwe urugero nk'iyo santire umukecuru avuze yo kukiraro ntiwaba ufite nk'iyo telefoni yatake ngo urayitabiraho nuko igushikuza unari kubareba barangiza bakigendera naho ugasigara mbese n'abantu babaye ba ruharwa ushobora kuvugaho bakakugira ugatinya uti batanyisha ukabare kukigendera turasaba ubuyobozi bitewe n'uko ba midugudu ayo mariste bayafite barabazi bazafashe ubuyobozi babegereshe ubuyobozi noneho ubuyobozi aribwo abo bategeka ko ntabwo bari hejuru y'amategeko y'igihugu ubuyobozi bw'ibanze muri uyu mudugudu nabwo buvuga ko iki kibazo kibahangayikishije cyane ndetse bagasaba ubufasha bwo hejuru uyu ni ushinzwe umutekano muri uyu mudugudu ubwo rero icyo turi gusaba kwari kugira ngo abo bantu bari gukora amabi ameza aco babe bashikirizwa ubutabera rubakanire ikigizuto ikibakwiriye kuko abaturage bo twararembye kandi hari igihe ushobora kubatanga uri nk'umuyobozi yaramuka amenye ngo ni wowe wamutanze nawe ukaba wagize ute nawe ukaba wabigendera ubuyobozi bw'umurenge wa Gataraga bwahamije iby'urupfu rw'uyu muturage wapfuye azize ibikomere yatewe n'uyu mugizi wa nabi kandi ngo hari gahunda yo gukomeza guhiga udutsiko tw'abagizi ba nabi nk'aba bagenda bambura abaturage nk'uko Herman Mico Myiza uyobora umurenge wa Gataraga bisobanura umuntu yarasanzwe n'undi adafite ingeso nziza muri make ni igisambo yashatse rero kumwaka amafaranga barayarwanira nuko igisambo kiramwangiriza mu ijosi kimusiga arembye kiriruka uwo wakomerekejwe byamuviriyemo kwitaba Imana utwo dutsiko n'ubundi bisanzwe dufatanya n'abo baturage tumenya amazina yabo utwo dutsiko tukadusenya umunsi ku munsi iyo gatsiko kashatse kuza k'abagizi ba nabi bakora ibikorwa nk'ibyo byo kwambara abaturage turagasenya ubuyobozi igihe cyose buba buri maso kugeza dushoje gutegura iyi nkuru umurambo wa nyakwigendera wari ukiri mu buruhukiro bw'ibitaro bya Ruhengeri nawe ukekwaho ubu bwicanyi we ari mu nzego z'ubugenzacyaha RIB sitasiyo ya Busogo mu gihe abaturage batuye mu mudugudu wa Manjari bo bakomeje gusaba ubuyobozi ko bwafatira ingamba zihamye urugomo rumaze gukabya muri aka gace Emmanuel Ndahayo TV10 mu karere ka Musanze Arakoze Emmanuel Ndahayo naho mu yandi makuru kuri uyu wa mbere umuyobozi wa polisi y'u Rwanda IGP Dan Munyuza yakiriye mu biro bye umuyobozi mukuru w'agateganyo wa polisi ya Botswana bagirana ibiganiro byibanze ku mikoranire y'ibihugu byombi mu bijyanye n'imirimo ya polisi no guteza imbere amashuri ya polisi nyuma y'ibyo biganiro habayeho gusinya amasezerano y'ubufatanye ku mugaragaro hagati ya polisi zombi yakubiyemo ingingo zirimo kongera ubushobozi bwa polisi z'ibihugu byombi gufatanya kurwanya ibyaha ndengamipaka n'ibindi birimo iby'iterabwoba n'ibyaha bikoresheje ikoranabuhanga twerekeze mu karere ka Rusizi aho mu gihe bamwe mu bakora muri VUP bo mu murenge wa Bugarama bagaragariza abayobozi ko biteje imbere kubera amafaranga ngo bakuyemo hari bagenzi babo bataka gutinda guhembwa ngo bikabateza inzara kuko ngo ariho bakura amaramuka gusa ese ubuyobozi bwa buvuga iki kuri iki kibazo cy'abo baturage reka tubibaze Jean de Dieu Ndayisaba Umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu yasuraga abagenerwabikorwa ba VUP bo mu tugari dutandukanye two mu Murenge wa Bugarama bamwe baravugira mu ndangururamajwi batanga ubuhamya bw'ukuntu amafaranga bakorera muri VUP yabafashije kwiteza imbere hari abandi begereye umunyamakuru wa Radio TV 10 bashaka kumubwira ko batinda guhembwa ndetse ko ngo nanubu bamaze gukora amaduze na biri ariko batarakora ku ifaranga ibibazo by'abantu si bimwe uwanezerewe yabyishimiye natwe uko tunezerewe nicyo icyo dutekereje nicyo turi kuvuga amafaranga atinda kuza bitewe nuko twebwe twatangiye akazi batubwira ko tugomba guhemberwa ku minsi 10 iyo minsi 10 irangiye ntabwo akugashahara kaboneka
ahubwo iminsi irakomeza tugakomeza tugakora tukikopesha amadeni ugasanga bisabye ko duhembwa amafaranga tugeze mu minsi 20 amafaranga agatinda mu murenge ibuyaguriza abantu bunguka iba ari muri saki yacuruza twebwe duhembwa dukerere kuko ubwo bakabiduha bitinze tukajya kurya amadeni kubera inzara tujyana muri VUP ukareba ati se ndaburara ukagenda gufata ideni ya amafaranga 12 azabiguha ubwo gatatanyamo ya madeni ukaburamo ikintu wageraho nkubwo dufite nk'amadiseni abiri nk'ayo madiseni abiri ubu batangiye guhemba none niko navuga icyo kibazo gihe nicyo ntamenya ariko ubwo ni ukubera yuko banze ko twanakomeza kubibaza ibyo mihembere bakavuga ngo batangiye guhemba nuko yari yaje visi meya ari igihe aza akadukoresha inama yamara kuyidukoresha ndetse akategeka ati mujye mubahera amafaranga ku gihe ariko igihe babibabwiye ntabwo babishyira mu bikorwa twababwira tuti ni muyaduhere hamwe icyo kibazo gihe nicyo ntamenya ariko ubwo ni ukubera yuko banze ko twanakomeza kubibaza ibyo mihembere bakavuga ngo batangiye guhemba nuko yari yaje visi meya ari igihe aza akadukoresha inama yamara kuyidukoresha ndetse akategeka ati mujye mubahera amafaranga ku gihe ariko igihe babibabwiye ntabwo babishyira mu bikorwa twababwira tuti ni muyaduhere hamwe nk'iminsi tumaze n'ibibazo dufite tubikemure ngo ya ngo mujye mukurikirana ngo ibyo tubakoreye bigatuma dukorana ububabare nyuma yo gusaba Radio TV 10 kubabariza uyu muyobozi na cyane ko ngo batigeze bahabwa umwanya wo kumugeza ibibazo bafite umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu Madame Ingabire Assumpta we yavuze ko biramutse ari uko biri ngo byaba biterwa n'imikorere mibi ni ikibundi tuba twaje no gukemura kuko nimba leta itanga akazi ku bantu benshi muri gahunda ya VUP hari igihe ntarengwa muturage nyuma y'iminsi 10 agomba kuba yahembwe iyo minsi irenzeho ubwo bibari ikibazo cy'imikorere mibi nicyo tuba twaje kureba kuko dushaka kutabimenya tubona raporo tubona ko abantu bakoze bahembwe ariko ihuye n'abafatanyabikorwa n'abaturage bahembwa akakubwira ati duhembwa nyuma y'iminsi 20 ubwo tuba tubimenye kandi n'imikorere mibi igomba gukosorwa cyane cyane gukosorwa n'abantu babikurikirana umunsi ku munsi ku nzego z'umurenge ndetse n'iz'akarere ubwo ni imikorere mibi nta kindi kibitera kuko ingengo y'imari leta iba yayitanze ihari iri muri za sako nta mpamvu n'imwe umuturage agomba kubona amafaranga yakoreye akayabona atinze abagenerwa bikorwa ba VUP mu murenge wa Bugarama bakora imirimo y'amaboko bagera kuri 308 naho mu karere kose abakora muri VUP ni 2525 ngo bitewe n'uko abenshi ari bantu nikora abeshwaho n'aya mafaranga gutinda kwayo ngo bituma mu ngo zabo imibare irushaho kugorana bigatuma dukorana ububabare Radio TV 10 mu karere ka Rusizi ngendi Jean de Dieu ndayisaba naho igisagara mu mirenge ya Kansi na Kigembe hari abaturage bavuga ko badateze kuva ku muco wo kurarana n'amatungo yabo bitewe n'ubujura bwugarije utuduce ku buryo ngo nta waraza itungo hanze ngo arisange ngo keretse ubifite agashaka umurinzi cyakora ubuyobozi bukavuga ko ngo bugiye gukora ibishoboka kugira ngo abaturage bacike kuri uyu muco inkuru irambuye na Danton Gasigo itungo kugira ngo uriraze hanze uhitamo kuriraza imbere y'igitanda ni bamwe mu baturage bo mu mirenge ya Kansi na Kigembe mu karere ka Gisagara duhuriye mu mirimo itandukanye yabo ya buri munsi mu kiganiro n'umunyamakuru wa Radio na TV 10 ntawuvuga interuro eshatu atarongeramo ikibazo cy'ubujura bw'amatungo bwibasiye imirenge yabo n'amatungo bari kuyiba cyane agatungo byo nyine nuko kwibikaho cyane nk'amatungo magufi kuko n'ubango nimba ufite igikoni ugomba kujyamo ayo matungo ntabwo ushobora kuba wabyuka ngo usange mu rya tungo ikibazo cy'ubujura abarimo benshi badakora
Kaja ni njoo ni nukaru kanu yuvuga ruwe baranharidi hene nusi njiri ni nenezo. Kazi kwa mahanga wa hanzo liko ni nukasa wa kora security wabungu ishobo kashira umuzamu abu dafitu muzamu ni nukasa ajuhoru uchunga chunga chana. Ubujura ngo bwanatumye bamwe bafata imyanzuro yo kurarana n'amatungo yabo n'ubwo ubuyobozi butahwemye kubibabuza kuko ngo bishobora kubateza indwara gusaba bo ngo ntibabyumva icyambere n'umutekano w'amatungo yabo ndumva kugira ngo uriraze hanze uhitamo kuriraza imbere y'igitanda ariko murabizi neza nyine ko leta ngo ibuzanya irabivuzanya ariko aho kugira ngo nonese korora ntibivune mukorora bisamba. Ubuyobozi bw'utuduce buvuga ko butari buzi ko iki kibazo cyageze kuri uru rwego icyakora ngo bugiye gutangira gukaza umutekano ku buryo amatungo y'abaturage abaho atekanye ariko kandi ngo n'abaturage bagacika kuri uyu muco wo kuzirika amatungo yabo ku bitanda. Uyu ni Bwana Muhire David umunyabanga nshingwabikorwa mu murenge wa Kigembe umwe mu mirenge ifite abaturage bataka ko bayogojwe n'ubujura bw'amatungo. Ntabwo bavuga ko mu by'ukuri ubujura bwa butariho abantu bari benshi bafite ibibazo bitandukanye harimo n'abafite uburere bukeya bafite imitima mibi bushobora kuba bwavuka ariko kandi buvuka mu baturage ariko abaturage nabo nicyo nabo ni batanga n'ibisubizo byabwo hari amarondo kandi akora neza kandi hari umunsi harimo abagenda bakurikiranwa rero aho byagaragara ko umuntu arana n'amatungo kubera ko afite ikibazo cy'ubujura reka tumwizeze ko umutekano tuwukurikirana. Icyakora n'ubwo abaturage bavuga ko ikibarembeje cyane ari ubujura bw'amatungo hari n'abandi bavuga ko aka karere ka Gisagara kamaze kugwiza insoresore zitagira icyo zikora ahubwo ngo zicunga bwije zikarara ziba kugeza naho ngo hari abasigaye barara basarura imirima y'imiceri bwacya ba nyiri imirima bagerayo bagasanga imirima ibahamagara bamwe ngo bagataha bikoreye amaboko mukorora bisamba. Kuko nuvuga ngo nimba ufite igikoni kigomba kujyamo ayo matungo ntabwo ushobora kuba wabyuka ngo usange muri ya tungo. D'Antoni Gasigwa TV ni mu karere ka Gisagara. Amakuru ya TV10 mukomeje gukurikira mbahaye ikaze nanone twakomerize mu karere ka Rusizi ahari umubyeyi wo muri aka karere ka Rusizi mu murenge wa Gihundwe Radio TV10 yasanze ari kurira nyuma yo gukubitwa n'umugabo we amuziza ko amwishyuriye mu kabari yishyuriye mu kabari umugabo we yari yafatiwemo nyuma yo kubura ubwishyu cyakora ngo nyuma y'uko ubuyobozi bushatse kumufasha uyu mugore ngo yavuze ko yiteguye kwihanganira amahane y'umugabo we kuko ngo adashaka kumufungisha. Jean Didier Ndayisaba aratubwira ibindi kuri iyi nkuru. Yashatse kumukubita igice cyo mu mutwe kingana n'ingiga y'igite. Ni mu masaha y'umugoroba Radio TV igeze mu mudugudu wa Rubenga rwa mbere mu kagari ka Kagara murenge wa Gihundwe. Mu bantu benshi basa n'abahuruye umunyamakuru wayabonye umubyeyi ugenda arira ndetse mu gahinda kenshi akarira yicuza icyatumye aviho bakajya gushaka umugabo. Aravuga ko akubiswe n'umugabo we ngo nyuma yo gusanga ari gukubitirwa mu kabari ivuga ko yari anywera amareka akabura ubwishyu. Ni mu gihe uyu mugabo abihakana ahubwo akavuga ko uyu mugore yatumye akubitwa na nyirakabari. Kimba nuko n'isanzwe bari kumufimira mu kabari bibangoma ko mwishyurira. Ngo amaze kumwishyura nyine biba ngombwa ko avuga ngo ngenda musuzuguje mu bandi bagabo ngo ubwo ngende mpite mpinduka indaya uriya mugabo upima inzoga. Yari yabuze amafaranga se? Iyi yari yayabuze munsi aho bamufimiye mu kabari nyine ndangije ndamwishyurira nyine mwishyura biba ngombwa akankubita. Wasanze bari kumugira gute? Bari kumufima. Iyi bari mufashe nyine ngo niyishyure bari kumukubita. Mumufata amakuru nanjye mumufata amakuru. Mwita umushyiramo nanjye mushyiremo. Rebe ukuntu banjije. Komeza amakuru. Mukomeza amakuru. Oya muretse reka rekereho. Nawe ubwawe wabishyizemo uruhare. Bambwiye ngo njyewe hariya uriya muhungu ukora hano kwa Franchoma ku kibuga runaka. Uri kubyumva? Bakora ikabari
bacuza ikabari abishizemo uruhare none ngomerekeje umugore amurusha umutwe ntago yanyishyuriye abantu bose barari ndakwiyamye ntago yanyishyuriye ntago yanyishyuriye ntago nakubise umugore nakubise umugore nakomerekeje ngo nanyere kabari n'umugore abifitemo uruhare nibo bangubise ntago yaje kuntabara ahubwo yaje kundega nigeze ndwara n'umuntu ntabwo nasinze ngendera mvuye mu kazi ababibonye barimo n'abasanzwe baturanye n'uyu muryango baravuga ko uyu mugore yiriwe ahinga wenyine mu gihe umugabo yiriwe mu kabari maze ngo avuye guhasanga umugabo wamumereye nabi mu kabari aramwishyurira ubundi ngo umugabo amuhemba kumukubita yanamwishyuriye twabibonye ariko uyu mugabo yateje intambara yashatse kumukubita igice cye mu mutwe kingana n'ingiga y'igiti uyu mugabo na nyiri kabari yarahari n'impamvu yanamuretse ni uko yari umugore uyu nguyu yamukubise urushyi niwe wamukubise yaguye hasi bari kumukiza yanze gutaha yasinze yiriwe mu kabari n'umugore we yamusabiye imbabazi kuri nyirakabari yabuze ubwishyu aranamwishyurira kubera njyewe turaturanye mana ahora atongana n'uyu mugore n'ahantu batuye urebye ukuntu uyu mugabo ahora bamuvuga buri munsi umudugudu nyine aho dutuye ni amahoro ajya amuha uyu mugore amafaranga yo kwishyura ayabuze umugore ayafite ayasaguye guhaha ayishyurira umugabo ahubwo ibyo ntihohoterwa nkamwe mujya mutuvugira ni gute umugabo akubita umugore bararana ku buriri babyarana amusuzuguza mu bandi babyeyi no mu bana ako ni agasuzuguro tukajya gupagasa twanabishyura bakadukubita ubwo Radio TV 10 yashakaga kumenya uburyo ubuyobozi bwakemuye iki kibazo na cyane ko umunyamakuru yahavuye uyu mugabo avuga ko ari bumere nabi umugore niyo nsaba n'iseti yobora akagari ka Kagara yabwiye Radio TV 10 ko uyu mugore yanze ubufasha bw'ubuyobozi ngo agahitamo kwemera amahane y'umugabo we ngo hato batamufungira umugabo umugore aramubita umugabo wanjye ntacyo yari hano ajya kumwishyurira aho asohokeyemo umugabo ngo niwe unsuzuza ubundi ubishyura ziriya ngaho aba yadukiriye umugore rero no kumuhondagura gutya ko wowe bigaragara ko wahohotewe uratanga ikirego biragenda bitarahakana ngo wowe ntiyakwifungishirize umugabo ngo nta kirego atanga ibyabo barabyikemurira waravuga uti ngewe rwose nta kibazo umugabo wanjye ndamuzi agira amahane umuyobozi w'impuzamiryango iharanira uburenganzira bwa muntu Evariste mu Rwanashyaka asanga abagore badakwiye guceceka ihohoterwa bakorerwa ngo baratinya gufungisha abagabo babo ngo kuko gufunga atari cyo gisubizo gusa ibyo ngibyo biriho cyane rero ngende gucyo icyo dukora cyangwa dushishikariza abantu ni ukumenya uburenganzira bwabo niba umuntu agukubise gutyo ku nshuro ya mbere ukamwihorera ku ya kabiri akongera akakwita ukarekereye gatatu arakwica tumaze iminsi twumva imiryango iri kwica nama abagore bari kwica abagabo bari kwica abagore kandi byaragiye bitangira ari utuntu dutoya byamara gufata indi ntera kubera ko nta kintu abantu babikurikiranyeho ugasanga bivuyemo ibindi bintu abantu batatekerezaga kandi ikindi buriya abantu bakwiye kumenya yuko iteka ukureza umuntu ntabwo ariko bamufunga aramutse ari uko bigenda abantu bose babamarira mu munyururu bagomba kumenya uko iteka ukureza umuntu atari uko bamufunga ahubwo bamugira inama kujya kureba umuntu kuri ribu cyangwa mu nzego z'ibanze ntabwo uvuga ngo mu mujyi kuriga baramufunga gukubitwa k'uyu mugore byababaje abandi babyeyi bakavuga ko batumva ukuntu umugore yishyurira umugabo akamukura mu yarubamba yari yabuze amafaranga yo kwishyura ariko akamuhemba kumukubita barasinda bagadukubita tutasangiye batanaduhahiye dushonje n'abana baburaye ibyo ni ikosa Radio TV 10 mu karere ka Rusizi Ngendi Jean de Dieu Ndayisaba kurikize mu makuru afite ahahuriye n'ubuhinzi hari abahinzi bavuga ko bafashijwe kubona umusaruro uhagije ariko ngo bagowe no kubona isoko abakuriye ubuhinzi bavuga ko ngo icyo kibazo cyakemurwa no gufasha abahinzi kwinjira muri icyo gikorwa bizeye isoko David Nzabonimpa mu nkuru irambuye ubuhinzi bugamije guhaza isoko ni ingingo Leta y'u Rwanda ishyizemo imbaraga ndetse kuri ubu bagaragaza ko bakora ibishoboka byose kugira ngo babone umusaruro uhagije ibyo byigaragaza iyo ugeze mu misozi yo mu karere ka Gicumbi ibirayi ibigori ibishyimbo n'ingano bitwikiriye ubutaka bw'ako gace ikibazo cy'umusaruro muke ngo cyavuye mu bitekerezo by'aba bahinzi ahubwo ngo cyasimbuwe n'isoko iyo bagereranije amafaranga bagura imbuto nayo bagurisha umusaruro wabo ngo ntibihura abantu basanze mu mirima yabo irimo ibishyimbo byeze muhinga niba tugura kuri 300 mu gusarura mu gusarura tugura nka 200 ariko ubu ngubu kubera igihe byarahenze n'igihe cy'inzara twagoraga kuri 600 ngira ngo naho ari nk'ibishyimbo byonyine ari byo wizeye ari byo uhinga ukaba ari tezo umusaruro bizavamo kwigisha abana kwambara kugera gute ntabwo byaba bihagije ndumva ibi byereye rimwe ubwo umwe twa
twabishira hamwe mukadushakira isoko wenda bikaba byagira agaciro akaba ari umuntu yabona agafaranga gatubutse kuko kubigurishiriza inaha niyo mpamvu bakunze kuduhenda ariko tubonye nka isoko riturutse hanze tutukweje ibishyimbo mukadushakira isoko nibwo umuntu yagira gute yabona uko yakwirwanaho iyo byeze biri byinshi nubwo nabigura mbere bikamenda ariko nyuma yaho biba biri byinshi nkabigurisha igiciro nkavanamo icyo nshaka iyo amafaranga bwo abari makeya kuko n'ubundi biba byeze bihari akaba makeya ubundi igiciro uko kije niko njakira nta kindi nakora icyo kibazo ni nacyo kiri mu bahinzi b'ingano nyamara ibiciro by'ibicuruzwa bizikomokaho biracyari hejuru Guverinoma y'u Rwanda yakunze kuvuga ko byatewe n'uko izo bakoraga mu mahanga zabangamiwe n'intambara y'Uburusiya muri Ukraine abakuriye ubuhinzi hari icyo basanga cyaba igisubizo numva byatuma umusaruro wiyongera ku muhinzi amafaranga akiyongera ku muhinzi ubundi umusaruro iyo uhinga ufite isoko bitandukanye no guhinga utegereje uzaza kukugurira nawe ukurikije uko uzibona wehe urabona wazite waha turi mu murima w'ingano urabibona turi kuri tere wehe urabona wazinenga iki nta kintu twebwe tuzinenga rero ngewe nk'agronome mbona izi ngano zimeze neza zitanga umusaruro kandi zitanga n'uburyohe kuri ingingo bwana Kagenza Jean Marie Vianney uyobora umushinga wa leta wafashije abaturage kubona umusaruro agaragaza ku isoko naryo baritekerejeho n'isoko naryo ngira ngo ubu barimo barahinga imbuto y'ingano bita bari nizo bakoramo kira gihingwa cya Henken bamwe batangiye kugirana amakontra na Burarirwa ku buryo bamaze kubagurura umusaruro kabiri turifuza ko bitera n'imbere yuko tukaje tubahuza n'abaguzi mu by'ukuri ntiwakuba kubudahangarwa udakirigita ifaranga nubwo bigaragara kwa kiringero z'ibihingwa byinshi bitaragera muri urwo rwego ubuyobozi bw'akarere ka Gicumbi ngo buzashaka igisubizo binyuze mu makoperative Uwera Parfait n'umuyobozi wako karere wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu ko natwe by'umwihariko nk'akarere tugira n'ubundi abafatanyabikorwa bafasha abaturage kubona isoko ry'umusaruro wabo igihe cy'umusaruro ariko atari na cya kindi cyo kuvuga ngo baje kubahenda bya bindi ubwo twita kotsa bamwe babigurisha bikiri mu murima ibyo ngibyo dukora ubukangurambaga kugira ngo abahinzi ariko by'umwihariko tukibanda no kuri ba bahinzi bafite side zihujwe nka ziriya mwabonye tugerageza kubegera kugira ngo wa mugani umuturage adashakisha kujya kwikenura no kujya gusubiza ibibazo bye bya buri munsi akaba yagurisha ku giciro cyo hasi ariko ibyo byose bigafatwa nanone nuko bibumbiye mu makoperative abakurikira ubuhinzi bavuga ko abakuri uwo mwuga bafashijwe kubona isoko mbere y'uko bahinga ngo byatuma ubuhinzi buhinduka umwuga ibyo kandi ngo byatuma ibiciro by'ibiribwa bikomoka ku buhinzi n'ubworozi ku isoko bidahindagurika cyangwa ngo bipfu busa abandi babibuze igikomeye kandi ngo nuko bishobora kugabanya ibiribwa igihugu gitumiza hanze kandi hari ababihinga imbere mu gihugu babuze isoko David Nzabima TV 10 tukiri mu makuru afite ahuriye n'ubuhinzi ariko noneho mu karere ka Rwamagana hari abahinzi b'umuceri bo mu gishanga cya Cyaruhogo mu karere ka Rwamagana bavuga ko babangamiwe n'urubyiruko rwogereza ibinyabiziga muri iki gishanga kuko ngo byica umuceri kandi ngo bikaba byateza no kubura umusaruro ni mu gihe urubyiruko rwo ruvuga ko nta handi rwajya rugasaba ko rwashakirwa ikinamba kandi ngo runiteguye gusora ariko si ubuyobozi bw'aka karere bwa bivuga ikireka tubibaze Yusuf ubona bagenda aba bahinzi b'umuceri muri iki gishanga cya Cyaruhogo babwiye Radio TV ni ku isabune ndetse n'amashashivamo ngo ariyo yangiriza umuceri muri iki gishanga akaba ari naho bahera basaba ko urubyiruko ruhogereza ibinyabiziga ngo barwirukane bakarushakira ahandi rukorera iriya umu yinjiye mu mazi atuma umuceri wacu utagira imbaraga zo kugira ngo ufate ubuziranenge bwo kugira ngo mbese uzamuke neza hazamo ikibazo ukuntu umuceri waratukuye ukuntu umuceri asigingira bitewe n'indasabune ya womo bariya banamba twifuza yuko bashaka uburyo bavugana n'ubuyobozi bw'ibanze n'ubw'umurenge n'ubw'akagari bakabashakira ikinamba cyabo ntibakore n'amazi y'abahinzi ariya mashashi iyo bamaze kuyakuramo isabune
ntibamenya kuyakorera isuku bahita bayajugunya aho babonye amazi yazagahita kohokana na bya bishashi akajya mu murima kandi umuceri iyo umaze kujyamo bira bishashi umuceri ntabwo ugira ubuzima bwuzuye aho kugira ngo ugire ubuzima bwuzuye umuceri utuhisha babashirira ikinamba cyabo bwite umuhinzi yashaka amazi akayabonera igihe hari nka za buroka zidafata amazi noneho rero babaye afunze bigatuma wa muhinzi ya buroke itabona amazi ugasanga umuceri uradinda ntibabashakira ikinamba cyabo rwose ku ruhande rw'urubyiruko rwo ruvuga ko nta kindi kinamba rufite rukaba rusaba ko rwashakirwa ahandi kinamba kandi ko biteguye gukorera hamwe ndetse no gutanga umusoro bo baraje barafunga batatuganije ukuntu gahunda igomba kugenda birangije baza barafunga bahita bikomereza gahunda zabo ubona uko natwe tuziga twangara gutu ubundi bwa mbere hari ikinamba gikuru twari dufite kitembamo amazi mu ngarano amazi menshi ari ku kiraro bigeze aho ngaho barahadukura ngo turimo kubicira imiceri bisoje nyuma yaho duhita tujya ku ivomero abariho dushinga ikinamba nyine mu manegeka ariko ejo bundi nabwo gitifu yaraje ahita ashinga ibiti avuga ati aha hantu ntabwo mwemerewe kongera kuhakorera cyemewe aho turi hose baba twirukankana n'ubu ngubu biba ari ukwiyiba n'ahangaha ntabwo baba hemewe kiriya kinamba cyari inkungu gitifu araza nyine ashyiraho intuze ashyiraho ibiti nyine ngo kugira ngo ntituhogereze duhitamo kuza hano nyine kugira ngo twirengere nyine kuko nibwo buzima bwacu niho dukura icyo kurya baza bavuga ko ikibazo ari mu gishanga turasaba ubufasha bw'uko mwadukoreye ikinamba cyemewe tukabasorera umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Munyaga mu gicuru urubyiruko rwabanje gukoreramo rwoza ibinyabiziga mu Kashyaka Chantal yemereye Radio TVT niko birukanwe koko gusa avuga ko ngo babaye barasubiye muri iki gishanga bakomeza kuganirizwa hari ku murongo wa telefone namba aho kidakwiriye gishanga kirimo imiyoboro y'amazi yuhira imiceri bikaba binyuranyijwe n'amabwiriza ya rema arengera ibidukikije iyo bogereje ibinyabiziga mu gishanga kirimo amazi yuhira imyaka biba bivuze yuko ubwo ayo mazi agiye kujyamo isabune akajyamo amavuta y'ibinyabiziga kandi mu by'ukuri ibyo bintu byombi ntibikwiye kujya mu bihingwa ubu abanamba barajya he abanamba twabashakiye ahandi bakorera hakurya imusozi hatabangamiye igishanga twabasanze nanone mu gishanga hafi hagati twabagira inama yo kwishyiramo bagakora koperative hanyuma bagafashwa kubona aho bakorera twabaye tubatije ahantu bakorera ariko mu by'ukuri bo si bo baba bashaka kuko baba bashaka kujya mu gishanga kirimo amazi kandi nanone bikabangamira urusobe rw'ibinyabuzima muri icyo gishanga ubu rero n'ubundi ubwo aho mwabasanze ntabwo bahemerewe niba mwabasanze mu gishanga ahubwo ubwo ni ugukomeza kubegera tukabagira inama nyine yo kwishyira hamwe kugira ngo bakore neza bakorere aho bakwiye gukorera batangiye uru rubyiruko ruvuga ko rugera kuri 15 bavuga ko bifuza gukorera hamwe nk'itsinda bakagaragaza ko ari ahantu bakura imibereho yabo mu ngeri zitandukanye bityo bakaba bifuza gufashwa bakiteza imbere Yusufu ubona bagenda Radio TV 10 mu karere ka Rwamagana Ngaye nguko ni nahangaha tuyasoreje ayo twari twabateguriye munyemerere mbashimire mwebwe mwese twabanye mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza gataho gahunda za TV 10 nzo zirakomeje mwari kumwe nange Shemsa Uwimana mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza .